Vamos ver se sou Nilgar. Me equipava. Era estava. Puxando. Kazi nyomo zingano te ese watete mitwe konje nazi mbute imiti yara nute kangu bgizu kuri uyu muti wari zeru bongi nago yava mbute mama jima mfama ni misi bae mnyishu njenda shaka mafranga anje bitarenze uyu munsi ariko na ubu kabije mfangu mnyishu za ya wanganichi mnyishu za nane wanzago ngari kukwishyuza wayakoresheje iki cyangwa ubumbaza ubusa nkaho wibake ndaronga ura hano zuki nigusha amafaranga kugira ngo ure ya phone se garafre ayo amafaranga wigurije waguze phone iyo phone iri hehe wazanye tukareba iyo phone ariki cyambere nuko uma amafaranga yanjye mwishyuza gakabije ayo amafaranga ari cyo mwe giciyeho uyamuha Nuri cyanda kizi ni igisambo reka tugikurikirana cyo cyaka ibyaka. Amori kinga gasi cyanze. Ayo. Oya se, nasa se kugurije. Ngiye kumufata kwana no kuca mu nyiti. Uje ora tutacica ukazati tubaza. Ibirara ndiko byabaye bidi mu gihe y'abantu. Ah, ngo cyango buyayo. Abajinga banda zirije anze kwe nabwo nzatuza ariko nange